Avremo un video, ma come era mai celestiale? Guhuriye kuri stage na papa imyaka ari baye myinshi abanyashigari batakubona iki umunsi mwataramanye umuntu avuga ko uri imvute ndishimye cyane it's a dream come true and it was a legendary and a very memorable night akubwira ko afite concert yo kwizihiza imyaka 40 mu muziki byagufashe nk'igihe kingana iki wowe witegura it's a long process ariko rwose we were there we were together And yeah, I'm very happy outcome yabaye nziza pe. Witaye kuki bijyanye n'indirimbo twabonye kuri stage? Ni indirimbo yawe waririmbye kuki yari yo wahisemo urumva ni concert kuzi imyaka 40 mu muziki ariko nyine nawe wari wawe kuzira performance twakonye kumwe na Ruti twakonye kumwe na papa kuki ari ya ndirimbo wahisemo kuri stage? So naririmbye indirimbo iti ya mbere ni amatage it's my favorite song by him imyaka yitwa smile indirimbo yanjye and actually niwe washatse ko ndirimbo iyo ndirimbo it was a selection yego umaze igihe kinini cyane uba muri Canada ariko ujya unyuzamo ukaza n'i Kigali muri mwaka twakitega ko dushobora kubona album yawe cyangwa se EP bijyanye n'ibyo wowe uri gutegura yego gukora so soon very soon muzumva tuje kuri screen yanjye yego urakoze cyane yego ntabwo yari yoroshye kuko imyaka 40 n'imyaka myinshi harimo n'imyaka muba mwarabanye n'umuntu nkuriya imyaka runaka ariko abaduhaye urugero rukomeye cyane n'amavuta batusutseho mu yandi magambo wagaragaye ucuranga inanga mu ndirimbo ziwe zitandukanye ukurikije imyiteguro wakoze wabonye ibihura neza neza nibyo wari warateguye cyane byanarenzeho kuko public yari nziza iryoshye yishimye byanarenzeho kuko wageraga kuruhimbuka bona ni ibintu byiza cyane noneho ugahita ugira n'andi marangamutima mashya mu bantu yagaragaje mu myaka 40 ishize nawe uri mu wiyumvise ute nukuri numvise nezerewe kuko ni ibintu twese twa abana urubyiruko rwakuze rwumva rushaka none kuko nange wa mugani w'agaseke kazenguruka nange byangezeho uyu munsi tukaba dufatanyije kwiziza imyaka 40 namaze mu muziki ni ikintu nange nzubakiraho kabiza kikangeza ku rundi rwego nange murakoze rwose
Avuye mu mirimo mumera amashyi menshi cyane.